cyageze rangute rwose rangute rwose reka kundeza ibibazo buriya kuza hano mu rugo ntushaka kundijyanye n'umudamu none reba igenda nguhamagariye reba ama SMS nakwandikiye ntabwo wigeze unsubiza none wabonaga bizagenda erega uba ugomba gutegereza ahubwo mubwira ikikuzanye umvira ngaho nta kindi kinzanye ni amafaranga urabona ibibazo nikoreye nakubwo ibibazo mfite ndimo umwenda wa banki ubu bagiye guteza ntenga amafaranga ubwira iby'ibibazo ntacyo bibwiye njyewe ariko se mbabarira akira ayo ntahagije ndetse ugura buri cyaguramo aho rero wajya akira nayo ariko rwose mbabarira wambabarira rangute rwose umva n'ibiceri nyihangane rwose umudamu agaciro ku mwana buriya no kwa muganga ndabyumva ibyo turaza kubivugana ariko utandije ibibazo ahangaha ariko ntari amafaranga noneho yansubiza ibyo utayashaka nuko kuba byagenda gute noneho ngo byihanganire ibindi turabivugana none ko biragukomera byihanganire kandi ningerayo babaganga banaraguhamagara byanze bikuru ibindi turabivugana kuri telefone ariko wakwihuza Mama Fifi Nyakura muzina icyubahiro cy'umubyeyi naragitaye Mama Fifi akura muzina icyubahiro cy'umubyeyi naragitaye Mama Fifi byagenze bite ayi mugabo mwiza kwisabato uzabwiriza uzayobora ishuri kwisabato kuramukanya umunabi no kubera nudaseba ngo pampegisi ngo amafaranga ngo kigoma ariko mwana ndaruvamo urusiga n'incura ese Mama Fifi wansobanuriye sinzi ukuntu biragenda Mama Fifi mubwiza ko ni iki sukuru kujaye icyara mbese cyarakubwira icyara wansobanuriye uramuha iki kibazo umva ubwira mugabo wanjye ni igiki nagukoreye muri ubu buzima wansobanuriye hari ikibazo ufite ukamusiga ese Mama Fifi dore mama wawe ansanzanga muri salo ari kuvuga menshi nanuse namenye ikibazo afite mama afite ikibazo cy'ubona apfukamye baje ni iki wamburanye bayike mama ko kenyera bikemera natega bikajyamo nshuti yanjye wakabyara umugabo mama ngo narakaye ubaye oya ni pampegisi mbuje si papa kwanza kwa mutesi yaje kubise ni noti Mama Fifi nta gihumbi nta mafaranga ubonye mama icara ibibazo mufite mu bukemure n'ikera muze mwamenya ko muri n'abakirisitu icara papa ndaje uhagarara ngo nawe uhagarare icara maze uracyari muto ntiwari wubaka icara ariko uje urubaka icara papa kubwira nkubwira wicaye papa icara umbwira icyo muri kuvuga amazina akubwira ariko akubwira wicaye icara papa cyo yicaye icara nawe ukubwira uracyari muto izina ryitwa Papa Fifi uzariharanira kwitwa umugabo nibyo igiciro hari ikintu cy'uwakoze saha izo rero uracyari umugabo muri uru rugo inoti kigoma ntatwite kigoma n'inoti n'ibiki mama icara mama Mama Fifi Hello? Hello? Merci Gerard, mwambabare rwose mukanyingira n'ibyo business icumi ko ndi gushakisha
barihanganyisha amafaranga yo kuwa kabiri kuwa kane cyangwa wikendi natwe bose batumiye nabi ubwo nta kindi nako ducokoze nko mu masaha y'ibindi tukaba twakwihangana ibishyira tugeraho abakuru bari kandi akazi keza Merci Gérard. Gérard. Mama Fifi. Ubu no kuri banki barampamagaye ngo ngomba kwishura byihutirwa. Ajya mu mbaraza amafaranga yo kwishura. Amafaranga yo kwishura. Mani ibibazo ko ndabigira, ibibazo ndabigirana. Kandi na telefone. ako kantu Na telefone ataje mbanza murazuza ko na telefone ku gamushye urabona uzarira washimenya kuko umusaza ungana nawe ntitumaze gucura. Merci Mama Fifi. akora mu izina ntacyo bimpaye. Ntabwo nzigenda yo kwakura Mama Fifi. Icyubahiro cy'umugore naragitaye mu bandi Mama Dani wanje ndirindera cyo ngene amafaranga yo kwishura. Kandi umugore na telefone. Merci Mama Fifi. Mama Fifi. icyo bashwe Ntekereza ko ibindi byose byoroshye twagombye kubanza twakemura ikibazo cyo kuri banki. Kuko ibyanje nibabiteza kandi tuzasigara. ibyo ni ibikorera. Naho ibindi byose rwose twabikemura. Reka ko bikibika ko ibyo ni ibikorera. Aganda kuvugira mama mwanze mwandeza amafaranga y'ishuri. Rwose Fifi. Fifi. Kara. Ikibazo cyo kwishinda cyumva. Wewe ugiye kuja ku ishuri uko Mama Fifi nitegure aguherekeze aje gusinyira areba itacyumvikanaho na diregiteri amubwira itariki nzaza zishyura amafaranga minervari yawe. Wabaye iki kondo kondo mwezo cyo? Nanjye ntabwo mfite nabasha. Navuze ko wabaye nango bagwaye. Ntabwo mbizi. Ukumva wafashwe ute? Ndahise. Kanje kubaza mama, kanje nakora mama. Mukobwa w'ibiki Mama muzoze zirabaye. nibiki Mama muzanire iki? Anje kuzanire kaje. Ni sereni. Amuzanire kaje mama. Iseseme yahereye. ese sinahera shusho wa mukobwa we yararifuza wa mukobwa we kabiri gatatu iwanyu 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 Mama kumuzana kaje.
genda Matayo mukuru w'itoro umva ibyabona ibyabona nakandara ndabizi tuzabwira turamubona rangwida umugore mutarambirwa kandi nundi akangahe ya 8 afite abana 7 umva naka mata uko babaje ni rangwida wose yakubaza ikintu mata yakubaza igisa kiri kurinde ariko mva nkubwire rero ufite igisa ninde mama kari zirangwida mama kari karame ubundi umugore arabona kawongiraje umuceri guraje mitsengiraje arariye ajya abazingizabyari agomba kubyishura umukuru w'itora mbese babyumva mbese iby'ikigihe nakandara cyo rangwidara ukibivuga ni rangwida rangwi niweho waramutwe ndakangahe rangwi ya 8 ihangana ukuko mazuti umva kugira inama rero mu matako ikamana twasha kugenda ngo tugusimbagize kugutera tugombi kwara tukugira inama icara umufate akuru umunyabuzima mbe mufashe Oye umunyabuzima saza agera nashaka moto ahubwo moto ni cyangwa induzi yaranganye urebe ko urayibona ikamana dupfiriyeho we shakisha shaka n'igare ntagare ugira kubona ntagare ugira kubona tana moto rangwi hangane rangwi hamagara umunyabuzima rero niba wamubuse atagupfiraho